nongeye kubifuriza ikaze mwebwe mudukurikiranye kuri Keto 5 nizere ko aho muri hose mukomeje kumererwa neza mbahe ikaze mukuru n'ibiganiro byacu aho tugenda tubagezaho amakuru y'imyidagaduro abantu baragenda avugwa hano mu Rwanda uyu munsi wa none amakuru arimo aragenda avugwa nuko umuhanzi witwa Christopher ndetse na Chris Eazy bibwe n'umuntu utabashije kumenyekana ndetse aba bombi bakaba barimo bararira amarira yo kwarekaho umujura yabakozemo aho yabibye telefone ndetse na mudasobwa ebyiri uyu munsi wa none na makuru yagiye akomeza kugenda a trending mu bitangazamakuru ibya hano mu Rwanda byandika aho tunyarukiye kugihe aho umureberera inyungu z'umuhanzi witwa Chris Eazy yamajije gutangaza byinshi byerekeye n'ubu bujura n'ubujura rero bwabaye ku itariki 9 Kamena mu ijoro ryo ku itariki 9 Kamena 2024 rero Junior GT ureberera inyungu za Chris Eazy yabwiye igihe ko ubu bujura bwabaye ubwo bari gukora indirimbo ndetse indirimbo igiye kujya hanze y'umuhanzi twa Chris Eazy yitwa Sekoma rero iyi ndirimbo ikaba yari gukorerwa mu rugo rw'uyu muhanzi witwa Christopher ndetse niho bari kurangiriza amashusho doreko umwe mu murumuna wa Christopher ariwe ukora amashusho y'iyi ndirimbo murumuna rero wa Christopher niwe wari gukusoza nyine imirimo y'iyi ndirimbo yitwa Sekoma ya Chris Eazy rero uyu Junior Giti akaba yakomeje avuga ko bareba ari mu rugo rwa Christopher ndetse bakaza kujya ku meza babahamaga nyine ku meza ngo bajye gufungura nibwo rero umujura yahise abaca muri humye akinjira mu cyumba bari barimo ndetse akabatwara telefone ndetse na mudasobwa ebyiri uyo rero Christopher ndetse na Chris Eazy ndetse na Junior Giti bakaba bari bahereriye aho ngaho rero Junior Giti yakomeje avuga ko byinshi byagiye bibira hariya ndetse bakaba baje kubiba iyo telefone ndetse na mudasobwa ebyiri akaba yavuze ko mu gikuri hari imishinga yariri muri izo mudasobwa ndetse imushinga w'indirimbo Sekoma ndetse n'iyindi mishinga igiye itandukanye rero bakaba bakomeje batangaza ko mu gikuri bahise bashyikiriza ikirego urwego rukuru rw'ubushinjacyaha rwirushinjwe nyine iperereza RIBU ikaba rero iri gukora kuri by'icyo kirego bakaba bategereje ibizava muri iryo operereza ndetse bakaba bakomeje gukurikirana waba wagize uruhare mu gutwarwa kw'iyo telefone ndetse na mudasobwa ebyiri z'umuhanzi Chris Eazy we yatwawe telefone nyine nziza cyane ndetse Christopher akaza gutwarwa mudasobwa ebyiri zose uyu munsi na makuru yagiye akomeza hamwe n'uyu ureberera inyungu za Chris Eazy muri rusange ndaje mu kanya turebe hamwe n'andi makuru nkushimire cyane kuba udukurikirana kuri Keto 5 nimba utarewe kandi subscribe nyamuneka yikande kabisa giye tugenda tubona buri munsi aho mbagenda mbagezaho amakuru y'imyidagaduro arimo aragenda avugwa muri showbiz muri rusange idiri bobi rero y'umuhanzi Elmate akaba n'ubu producer ikoze agashya hano mu mujyi wa Kigali aho umusore ayisabishije urukundo ndetse urukundo rutsaba nyine umukobwa nyuma akaza kumwemerera ko yamukunda bitewe n'indirimbo ya Element nimwe mu ndirimbo nziza cyane ziri kugenda zitrending mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye ndetse ikomeje kugenda yigarura imitima y'abantu batari bakeya cyane aho kuri uyu munsi wa none indirimbo ikomeje kugenda irebwa cyane ndetse inakinwa mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bya hano mu Rwanda ku ma radio na ma televiziyo nimwe mu ndirimbo uyu muhanzi yatangaje ko yateguye mu by'ukuri igihe kinini cyane ndetse kugeza amagiga akaba ari indirimbo mu by'ukuri iri kugenda itanga umusaruro nk'indirimbo yabanjije gukora uyu muhanzi ubona ko yazanye amahirwe mu muziki bitewe nuko hano mu Rwanda mu producer beza dufite hano mu Rwanda uyu muhanzi akaba n'umu producer Element aza mu bambere producer Element yakoze indirimbo ya mbere ayita Kashe indirimbo yakoze yitwa Kashe ikaba ari imwe mu ndirimbo uyu muhanzi yakoze mu by'ukuri yayisohoye mu buryo butunguranye cyane uti gute byari bitunguranye uyu muhanzi rero yakoze iyi ndirimbo agamije kuzayumvisha umukobwa bakundanaga ariko bityo ntiyaza kuza kuyimwumvisha bitewe n'uko bahise batandukana rero umuhanzi Element ahita afata umwanzuro uko iyo ndirimbo yahita ayumvisha abanyarwanda cyangwa se abakunzi b'umuziki muri rusange niko kwita afata umwanzuro wo kusora iyo ndirimbo abantu
bakayumva ndetse baza kuyakira neza dore ko imwe ari mumwe mu ndirimbo uyu muhanzi yasohoye ikaza kugenda igigarura imitima y'abantu batari bakeya bwa kabiri ahita akora indirimbo yitwa Food Twa ari kumwe n'ibyamamare bya hano mu Rwanda mu Bruce Melody ndetse na Los Kana uherutse gukora indirimbo zigeze zitandukanye iyi ndirimbo yitwa Food Twa ikaba yaranditswe n'uyu muhanzi twa Los Kana ariko Element akaba ari we wahise uyigitirira bitewe n'uko Los Kana yabonaga ko umuhanzi Element akaba n'umuproducer ari umuhanzi ufite izina rikomeye cyane hano mu Rwanda ku ndirimbo ze eshatu uyu muhanzi Element yakoze kashe Food Twa ndetse na Milele ni mwizimwe mu ndirimbo zagiye zimenyekana hirya no hino abantu mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ariko bibaye agahebuze ubwo asoye iyi ndirimbo yakoreye amashusho meza iyi ndirimbo yitwa Milele imwe mu ndirimbo abantu benshi bahamya ko iyi ndirimbo yamutwaye amafaranga menshi cyane amafaranga atubutse cyane n'aba producer bagiye batandukanye bayihuriyeho mu gukora video y'iyi ndirimbo dore ko ari video nziza cyane ubona ko uyu muhanzi mu by'ukuri yarateguye kabisa ngushibire cyane wowe udukurikirana hano kuri Keto 5 ngiwe nitwa Whisperzo wowe kanda subscribe nimba ukunda makuru tugenda tubagezaho ndaje mu kanya turi hamwe n'andi makuru twabateguriye hano kuri Keto 5.